Rwanda Press. Yes, turabasuhuje. Ejo ku itariki 4 z'ukwezi kwa 7 mu Rwanda wari umunsi wo kwibohora. Ku mbuga nkoranyambaga hari ifoto yatunguye benshi, ifoto yatangaje benshi, aho ifoto irimo abasirikare batandatu. Muri abo batandatu hakaba harimo CP John Bosco Kabera. Uyu akaba amenyerewe cyane hano mu Rwanda mu maslogan menshi agiye atandukanye. Reka tugaruke kuri ino foto, ifoto yacu, ifoto y'umunsi twabageneye, tuvuge byinshi kuri ino foto wamenya igaragaraho CP Kabera kera ubwo bari mu rugamba rwo kubohora igihugu. Kora subscribe, kandi dushimira buri muntu wese ukurikira ibikorwa byacu bya Rwanda Press. Amavideo tuba tubagezaho umunsi ku munsi haba harimo inkuru tuba twagiye tubakurira mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Kora like ndetse wibuke no kudusangiza igitekerezo cyanyu, kuko ibitekerezo byanyu biradufasha cyane. Reka tugaruke ku ifoto. Iyi foto igaragaramo abasirikare. Abasirikare ni bamwe mu bari bagize umutwe wa RPA Inkotanyi, batangiye kurwana urugamba rwo kubohora u Rwanda mu 1990, baturutse mu gihugu cya Uganda, barutsinda mu buryo bwuzuye tariki ya 4 Nyakanga 1994. Uyu munsi u Rwanda rwizihiza buri mwaka ni umunsi ku itariki ya 4 Nyakanga, nk'umunsi wo kwibohora. Iyi foto iriho abantu batandatu, iyi foto yavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga kubera uyu mugabo uzwi cyane hano mu Rwanda, CP John Bosco Kabera, yagaragaye muri ino foto. Muri abo basirikare, uwambaye ingofero itukura yitwa John Bosco Kabera. Ubu ni umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda, akaba afite ipeti rya CP. Mu magambo arambuye ni Commissioner of Police. Muri make ni CP John Bosco Kabera. CP Kabera ni umwe mu bapolisi bakunzwe cyane muri iki gihe, dore ko imbaga nyamwinshi ikurikirana ibyo agenda agezaho abantu isaha ku isaha, cyane cyane biba birimo ingamba zo kwirinda COVID-19, dore ko uyu CP Kabera akunda gukangurira abantu kugumya kwirinda icyorezo cya COVID-19. CP Kabera ni umwe mu bapolisi bakunzwe cyane muri iki gihe, bitewe n'uko akunze kugaragara no kumvikana mu bitangazamakuru bitandukanye, cyane cyane RBA, asaba abaturarwanda gukurikiza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. CP John Bosco Kabera azwi cyane ku mvugo cyangwa se slogan nka "Gerayo amahoro", "Naba ari njye", "Guma mu rugo", "Guma mu karere" n'izindi zerekeye ubukangurambaga bwo kurinda ubuzima n'umutekano w'abaturarwanda. Ni ifoto y'umunsi twari twabageneye. Mugumye mudukurikire 5 kuri 5, mudusangiza ibitekerezo byanyu hasi, ndetse n'umuntu wese waba uri mushya kwibuka gukora subscribe kugira ngo tuzajya acikwa n'inkuru nshyashya tujya tubagezaho umunsi ku munsi, 5 kuri 5. Turabashimiye.